Rero kuri iki kigo cya GS Gakoro, uyu munsi mu gitondo twize indangagaciro, byagufashije iki? Indangagaciro byamfashije kuba nakwitwararika ku bantu, bigaragaza amarangamutima ayo ari yo yose. None se umuntu aje akagukwabaza, wamukorera iki? Ikintu wakora aho ngaho ni ukuba wamubaza impamvu ibimuteye, hanyuma akagusobanurira. None se wibaza iyihe mpamvu yatumye bashyiraho kiriya kiganiro? Ni iyihe mpamvu yatumye bagishyiraho? Ni uko bashobora kuba barasanze abantu bamwe baba bafite kamere itandukanye. None se ubona ko hanze bimeze bite, hanze y'ikigo? Nk'abantu bataragera ku mashuri ngo babe banyuzwaho ibyo biganiro, nibo usanga nyine bagifite imyumvire yo kuba umuntu yamukorera ikosa akamuhutaza. Ubona hanze bakirwana cyangwa umuco wo kurwana warashyize? Ibyo ntabwo bikigaragara ahantu henshi. Usanga ari nk'abantu nyine basinze babikora nk'ibyo ngibyo. None se haba hari abantu waba wifuza gusuhuza? Abantu? Ni abantu ntasuhuza aha ngaha. Sawa, urakoze. Ubwo twaha ikaze undi muntu waba ushaka kugira icyo yongeraho. Wiriwe neza? Yego. Nitwa Iracyankomeje Abel. Nanjye nitwa Niyomurengezi Benjamin. Ndi umunyeshuri wa senior 2 A ku kigo cya GS Gakoro. Nanjye ndi umunyeshuri wa senior 3C. Mu gitondo wumvishe ibintu twize by'indangagaciro. Waba ubiziho iki? Ikintu mbiziho nyine, batwigishije uburyo wabana n'abandi banyeshuri muri rusange nyine mugafashanya. Ongeza sauti, ongeza sauti. Nyine twumvishe ukuntu wabana n'abandi banyeshuri neza, mugafashanya mu gusubiramo amasomo. Mugenzi wawe aramutse agusitayeho ashaka kugukubita, wabyitwaramo ute? Wamubwira, nta waza uri kumubwira ngo pu, waza ukamubwira ati "Sorry" cyangwa se "Mbabarira". None se ukeka impamvu biriya byatumye bibaho? Mbese wowe watubwira impamvu yatumye bibaho biriya? Impamvu nyine ni uburyo bwo kugira ngo barebe ukuntu bamanaginga abanyeshuri. Niba umunyeshuri agukoshereje, apana kuza uramukubita, ahubwo ukamusaba imbabazi mu kinyabupfura. None se abantu bo hanze y'ikigo wababwira ngo iki? Abantu bo hanze nababwira nyine bakitwararika, bakagira discipline, kuko niba umuntu agukoshereje ntari ngombwa ngo ujye umubwira nabi. Ugomba kumubwira mu buryo bwa discipline, mukumvikana, mukababarirana. No None se hari abantu waba wifuza gusuhuza nk'inshuti yawe yiga mu kigo cya GS Gakoro? Ndasuhuza diregiteri w'ikigo cya GS Gakoro n'abanyeshuri bagenzi banjye twigana. Harimo Mashimwe, Brave, na Yannick. Thank you so much. Sawa, urakoze.